Imana ishimwe ko uyu mwanya mwiza Imana iduhaye kugira ngo dukomeze dusangire ijambo ry'Imana. Imana ishimwe ku bw'amwebwe mwese mwatanze umwanya mukaza, ni iby'agaciro kugira ngo mwagiye mubigarukaho. Wenda simwe mwari mubuze ibyo muri bukore, ariko kandi n'ibyo mwari gukora ntibyari bifite agaciro kuruta ibi wabaye ubitahuye, ariko kandi mwari mubifite. Turashimira Imana rero ko mwatanze uwo mwanya mukaza. Ndumva n'ejo mwari hano, n'uyu munsi mwaje, turabishimiye, turabakiriye natwe. Imana ibaheze umugisha. Turashimira kandi abashumba kutugirira icyizere, kudutumira nk'uko yabivuze by'ukuri. Turi muri bake cyangwa muri benshi bishutira iri torero, ariko kandi turashimira Imana muri izo nshuti, muri abo batekerezwa natwe tubarimo. Turabashimira. Imana ibaheze umugisha kutubwira ko mutuzirikana, mutugira ku mutima. Turabizi mu muco wacu baravuga ngo ijisho rikureba neza n'irikureba nabi tuzi uriyoberwa, kandi ritavuze ariko umuntu akamenya ko umuntu yamurebye neza cyangwa se yamurebye nabi. Turabashimiye kuturarika, kudutumira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Abandi barabishakisha, barabisabisha, hakaba iyo bidakunda. Hari igihe umuntu azabisabisha ntibikunde. Gutumirwa rero ni iby'agaciro. Ndabakiriye kandi ndabishimiye. Nakiriye na madame twazanye, ngira ngo indi minsi nazaga ni jyenyine, ariko uyu munsi yaje twazanye, naje nguhaye kaze. Urakaze. Nabyo ni byiza rimwe na rimwe iyo uvuga uri kumwe n'umuntu mubana, nubwo atokunyomoreza imbere y'abantu, ariko mushitse yakubwira ati ariko nawe hariya wavuze sibyo rwose, ndabizi. Ariko kubivuga turi kumwe ni iby'agaciro. Ndashimira kandi umuyobozi wa gahunda, hari ukuntu yari akoze ku bintu mwavuze ejo, kandi ndumva mwarageze kure. Sibyo ko nyine abantu bose ntibaza bavuga kimwe, njye mumaze kumenyera, ariko murumva ko babivuze. Kuba umugore umurikira abandi, kuba umuco. Ndaza gutinda cyane wenda ku bintu byo gusobanura umuco niki, bene ibyo, kuko hanyuma nzaza kugaruka ibiza bimurikira abantu niki kimurikira abantu. Muri bimwe ngira ngo yaragiye kuvuga, yavuzemo kimwe. Nzagerageza kuvuga ibintu bimurika. Ese biterwa n'iki kumurika? Kubera iki biba biri mu bandi ariko ntibimurike? Biterwa n'iki? Tuzagenda tubigarukaho. Kandi koko yabivuze ngo baravuze baza gusoza ngo ntituba abantu bumva gusa, tuba abantu bashira mu bikorwa. Nanjye nicyo kiza kinambabaza kenshi. Nza nibaza cyane kuri icyo kibazo, nza nshibazaho kenshi pana gake, kubera ko kuko nza mfata imyanzuro vuba nje. Jewe iyo numvise ikintu rwose undi muntu yakoze gishimishije, mfata umwanzuro ubwo, sinza ntinda. Ninacu narushije abandi na kera. Iyo umuntu avuze ijambo rikansinda mpita ndikora ubwo iyo nzi ko ririmo umugisha, yaranavuze ko ririmo umugisha. Kubera iki tutaza tubikora? Kuko twumva ntidushira ibintu mu bikorwa. Kadusome rero Yesaya 60:1, tuze kugaruka muri Matayo ibice 5:14 tugere ku 16. nje ndasoma. Haravuga ngo byuka urabagirane kuko umuco wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Byuka urabagirane. Ntawe
uzurabagirana ryana tibyokunda kuko umuco wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Matayo ibice 5:14 kugeza ku 16 mwarahasomye, ndasubira mpasubiremo n'ejo tuzahasubiramo. Haravuga ngo muri umuco w'isi. Umudugudu wubaswe ku mpinga y'umusozi tubasha kwihisha. 15 ntabakongeza itabaza ngo baritwikire itonga, ahubwo barishira ku gitereko cyaryo rikamurikira abari mu nzu. 16 ariko umuco wanyu ubonekera imbere y'abantu kugira ngo babone imirimo yanyu myiza bahere ko bahimbaze So wo mu ijuru. Yesu kubera ko we yari Imana, urebe muri mikrofone harimo akantu wiga uburyo ugakuramo k'akayiko kaeka kagaruka. Nimba ari iyi mikrofone ubugingo bwakiriye agakiza, nzaza kubigaruka agakiza wakiri apana tagakiza gakuru kabaho, tagakiza k'umwana kabaho, tagakiza k'ubudogiteri, tagakiza kabizi, tagakiza kabafite maîtrise na doctor. Tako agakiza na agakiza gusa. Tagakiza ko mu cyaro, tagakiza ko mu mujyi, tagakiza k'abantu batuye hanze. Gakiza na agakiza gusa. Turaza kusoma Matayo ibice 4:16. Ubugingo bwakiriye agakiza niwo muco. Cyo gituma Yesu yavuze ngo muri umuco w'isi. Aba yari kwavuga so abapagani, yari kwavuga abantu bamaze kwakira agakiza, akababwira haleluya. Kubera ako gakiza niko Yesu yari kwavuga ngo niwo muco, kandi agakiza gani Kristo. Tuzogenda tubigarukaho kuko byose birahuye, niga kurya kumutwe n'amatwi. Nta muntu wabona ngo ubone umuntu ufite umutwe ngo ureke kumubona amaso n'amatwi n'icyo ntiyo bari umuntu. Umubuze ibi bindi byose si umuntu wo nguwo. Cyakane umuco Bibiliya ivuga ubutungane no kwera. Ubutungane no kwera niwo muco Bibiliya ivuga. Yakobo igice cya mbere 4, Abakorinto ba mbere 11:3. Ndacengaruka ubwo tuzoza kugera ku by'abadamu wenda ako biranasobanutse nubwo tutobazanira ingero niturangiza. Dusubire harya muri Yohana rero, dusome Yohana 8 twasomye, ariko twasubire 12. Umuco ni Kristo. Asome nanone mbone ko asobanura neza. Yesu yongera kubabwira ati, yego, ninjye muco w'isi. Unkurikira ntazagenda mu mwijima, ahubwo azaba afite umuco. Azaba afite iki? Umuco w'ubugingo. Umuco w'ubugingo. Ngaruke kuri iri jambo. Nimubona buriya
hari ikintu nize kabisa kuri iri jambo. Hari ibintu bamwo abantu bakabigusomamo. Ejo twari dufite ubukwe, ninje wari gusezeranya, none turangije abana barambaza abo bageni umwanya isaha si ikintu cyo gusengera. ngo nguje ngo Mana nkushoboze gushikira ku mwanya carara. Icyo cyo ndi umuco ku bantu batari bake pe, cyararangiye si cyo gusengera. ubundi ushaka ngo umurike gute? Uramurika iki? Abantu ngwaza bamvuga nyine, none urashaka ngo reke kuvuga uko umeze? Seba ngo gukererwa, ngo gukereza ngo se abaje mbere bo ngo niki, ngo habaye iki? Tacabaye abaje mbere. Umva umuntu uja gupfa kwazamera, umuntu udashaka guhinduka, nuko niko azavuga ngo se ngo baje mbere bo ngo hahindutse iki? Bose ngo baje mu gitondo na saa 6 8 mugoroba, ngo bose bahembwe kimwe. Ninde wababwe? Nicyo bisobanura. Sinzi uwamutoraguriye akakamukubita aho akamaza ngo Kristo iyo yageze mu muntu niwe wa mbere, niwe muco. Iyo yagezemo, haleluya, hari ibintu utagomba gusengera, hari ibyo utagomba gusabira. Inyota yo gushaka Imana, inyota yo gusenga izayizana, tuzuyisengera. Haya azamurika akakwereka ikintu cy'ukuri kitarukuri, akakwereka igikwiriye n'ikidakwiriye, akakwereka uburyo uzuvuga nabi, akakubwira uburyo ugomba guto. Yesu ni umuco. Iyo amaze kuba muri twe rero, natwe tubona kugira gute? Kumurika. Sema amen. Akantu ushaka kureke ugafata ngo ntiyabe mu birara, ntiyabe hanyuma abana bose akavuga ngo abana banaka ngo uburyo barezwe, ngo uburyo barezwe. Ibanga utekereza icyo kintu, mugera mu rusengero ngo ntibagukoreho ntibakureke. Babwira uburyo muri beza kandi mwebwe none nzanye ibibushanya jambo. Haleluya. Kuba umudamu wuzuye ijambo ntabwo uzigera umuco, Kristo nimba tuzuye, haleluya, niba Kristo atuzuye ngo wuzure n'ijambo ry'Imana, duteze kuzaba umuco n'umunsi umwe uzaba nk'abandi, abandi bari hanze. Uzakora imirimo nk'iy'abandi baba bakora hano hanze, ariko itarimo umuco, itarimo Kristo, itarimo n'ijambo ry'Imana. Ntawe uzamurikira. Cya gatatu nari navuze tuwasoma Mata. Ibice 4 umurongo wa 16, ubugingo bwakiriye agakiza. Matayo ibice 4 kurongo umurongo wa 16. Yego. Abantu bari bicaye mu mwijima, babonye umuco mwinshi. Kandi abari bicaye mu gihugu cy'urupfu no mu gicucu cyarwo, n'igicucu cy'urupfu, bamurikirwa n'umuco. bamurikiwe n'iki? N'umuco. Mwibuke ko ntayivuga ko amen. Mwibuke ko mbaye mvuga ko ngo abari mu mwijima
w'urupfu ndetse n'igicucu cyarwo bamurikirwa n'umuco. Ko ndababwira uburyo Kristo ari we muco, ijambo ry'Imana riri muri twe niwo muco. Icya gatatu nari mvuze ni agakiza kari muri twebwe n'undi muco. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Muri maso agakiza sinatangiye mbabwira, nta gakiza gakuru, nta gakiza gatoya, nta wakiriye Yesu muremure, nta wakiriye Yesu, twese twakira Yesu, ariko agakiza ni ukuvuka umuntu agakura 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 agakura. Cya kane twavuze ubutungane no kwera. Yakobo gice cya mbere umurongo wa 4. Butungane, gutungana, tunganira Imana la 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 la. Johora uyisenga kandi uyumvire, jubana nabayo jufashe indushi, tusibe na rimwe kuyikorera. Nubire gute? Tusibe na rimwe kuyikorera. Ubona uko kuzibona uko turi bagasuku. Nzande barimo bagasuku buzuye, gasuku uzuye birango gasuku kuraje urakora iki kone kora iki nuko kagumika gasubiramo. Ukuza turirimba indirimbo zimwe tutazitaho, tutaye tuzitekereza ngo uje ukorera Imana ntusibe niki n'umunsi uyumwe. Ariko yemwe naho nababyeyi bazabitabira birenze nuko nimwumva ibyo mbaye mvuga, ariko agatima kanje karanezerewe rwose pe rwose. Uriya yaravuze nza nkunda kubwira n'abasore, ndi tugafana abasore kuko baririmba nta mwuka. Oyaye nibashake baze baririmbe n'umubiri, ariko bapfe kuza hano, aho kuja hanze boza hano. Hano azoruhatinde Yesu ahamusanga, singo mwibara. Gusa ndawo kwama bishigikira cyane ngo azaguma babwire woza umukabwe uti mwinjire mu mwuka, ariko nanone tawoguma ngo hari bishe ngo muzamurimba nta mwuka ndakaya. Tuze tubareka namwe ni nkuko kose nyine. Wenda wo kwama basunika ngo mugende ni gahoro gahoro. Ni gahoro gahoro, ibintu byose ndibizabizira rimwe. Ku ishuri twageze twiruka, twagiraga umukobwa umwe ngo ni Nyakiyobe w'Abasama, ariko ejo bundi namubonye Gisenyi ndamure, ariko gusaza ni gitangaza no kuri kwima. Ndawe Nyakiyo ni wewe uyu yasa n'uwaranarwaye ku isi nari nzi kwiruka nanje. Yari umukobwa wa mbere kuva mu mwaka kugeza mu mwaka wa 5 yageze yiruka kinrukankana amazi mu kanwa akiruka akadusiga twese yageza abo wa mbere igihe cyose kwiruka. Ejo bundi ngo murebe ndavuga umubiri uyu nguyu nuzoza ubona kurasiga kuraja kugura igikopo cy'ibihumbi 300 n'J150. Uzubanza wibaza uti wa mubiri we witonde nushaka wisiga ya maki ni ahandi twese ni vumbi. Ariko rata umuntu wifitiye ifaranga nanone nyine ibintu bigomba guhinduka. Tuja kunywa agafanta ka 300 kandi wifitiye ifaranga uhagira ngo zigume zishire, wogenda ukaja aho bayigura ibihumbi 10. Erega n'umuntu nyine n'icyo umuntu abashaka ngo zishire.
niko nzambwira abantu icumu ndabahaye ahiga nk'ubu ndebe ngo sinje muri saro ngo maze kuba igihangange ngo sinojeho bogoshera ngo igihumbi ngo njaho ibihumbi 10 ariko si ibihumbi 10 by'amanyarwanda kabijana ngo bankureho umusatsi sinone nejo hariho abantu bakeneye amafaranga barahari bari iruhande rwa nshenzi torwa njana muri sari ibihumbi 10 muhaye ibihumbi 8 kabimuha none ikicumweru nakiri yoramye Imana kamererwa neza ntanje ubuse ubu aho mberutse kwiyogoshesha muzeho natanze hari ukomeze se nshishemwe imirongo mubone kumenya ariko ariko mane zaniga ibintu byo mwisi bya ariko nyine kuja ahantu heza ni byiza si bibi nanje bayamba nagiye ahantu munshike nagiye kubwiriza banjana muri hotel ngo tuje kurya Mirikorine none bazana amasahani hamwe ngo ni dessert nango kandi ngo twarako tubabwira mureke tubazerevera yari umubyeyi wanje ariko yari inshuti pe urumva ko nyine ikintu cyetugoye twebwe nukuri Yesu tubamo hatubamo Yesu w'igice hatubamo Yesu ariko nigita twese tunanirwa kubwira umuntu n'icyo kuri twananirwa kukimubwira umuntu kwabwira umuntu ngo araberewe ataberewe hano ndumushitsi ariko nyine ngiye kubaza akantu kamwe ariko ndakaritse umwuka arambwiye ngo ceceka uzubwira utuntu nawe usiga amen ese mwe mwicaye muri aba protocole oya we turi protocole sibyo nzambona igituma nkubwiye ngo turi protocole ntuba wicaye uba waje ukicara hano hegereye simbamenye impamvu yakwicaje inyuma uko nguko kandi wagize niba wanzega gusakuriza hari umuntu w'umufasoni uza wanga kugenda abantu bataza kubona ko yasakuje wenda yo bari nkacu gatuma uwicara iyo ngiye ukaza ukicara hano nari mvuze nti Yesu yari Imana kandi we ntiyageze avuga uko tuvuga yageze avuga aha yasoma imitima y'abantu yageze azana ijambo yamaze kubona akaryitegereza akabona uburyo abantu bameze ukunje simbaye mbabona usibye ko mbona muberewe no ibindi nkabyo mu mutima nanje sinobimenya keretse ngiye mu rwego rwo kwerekwa ariko nkiri gutyo kumeze ni ukubabona gusa mbaye mbabona noneho akabwira abantu neza aza amakuru yabo ahaye abasoma mu mitima akababwira aza kugaruka kuri aya magambo rero aravuga ngo muri umuco w'isi ngiye kubanza gusobanura iri jambo isi umuco w'isi ariko avuga ni iyi se uku turi umuco wo singuye umuco hanze ko murabona twatumurika se ntabwo yavugaga isi umubumbe uyu dutuyeho uyu tubayeho uyu twubakaho oya iyo yavugaga Yesu akavuga ngo muri umuco w'isi yari magereranya isi n'abantu ngiye kubisobanura hano muri Bibiliya n'abantu y'isi
muri umuco w'isi. Timuze mwumva ko iyo abantu baza kuvuga abantu benshi bakavuga ngo ntibari abantu bari isi. Imana iravuga ibwira Nowa ngo nzarimbura isi. Nta biti byarimbutse, nta mabuye yarimbutse, nta misozi yakundaguritse. Uko isi yari imeze niko imeze, ariko isi yari kuvuga bari abantu. Iyo umuntu asomye rimwe na rimwe hari igihe wakwibaza ute se Yesu yari kuvuga ngo isi, kandi isi urabona abazungu bageze kure, natwe hari abana batazi umwijima, bavutse basanga umuco gusa. Mubwiye umwijima ahubwo wamwigisha umwijima wo kumwigisha umuco, kuko umuco ni wazi tarabona umwijima. Bivugemo ibintu bitatu. Yohana ibice 3:16 n'ibice 12:9. Icyambere ni abantu bose batuye ku isi bakeneye kumenya Kristo. Nibo Yesu yari kwavuga. Abantu bose batuye ku isi bakeneye Kristo. Aba nibo yavuze ngo muri umuco w'isi. Turi umuco wo mu rugo rwawe gusa, oya. Turi umuco wo mu muryango gusa, oya. Turi umuco wo mu gihugu, uri umuco w'isi. Isi ivugwa ko haravugwa abantu baturiye isi bataramenya Imana n'abamenye Imana. Reka dusome. Dusome Yohana 12:19. Tubanze tureke 3:16. Umuntu umwe arebe umusome niko kwiza, mutazabwira ngo none nashatse indi Bibiliya niyo mpaye nsomamo. Kuba umugore umurikira abana, kuba umugore umurika. Yohana 12:19. Dusome mu izina rya Yesu. Aravuga ngo nuko abafarisayo baravuga bati murarora yuko murushwa n'ubusa, dore rubanda rwose ruramukurikiye. Amen. Amen. Dore rubanda rwose rugize gute? Ruramukurikiye. Buriya umuco ntawuzi usabwa gukurikira umuco, oya. Umuco ni ikintu cirukirwa n'umuntu wese utarinze kumubwira ngo kurikira. Yesu ntabwo yigeraga abwira abantu ngo abinginge ngo nimunkurikira. Yesu yageze avuga kubera umuco wari umurimo abantu rubanda. Muri bimwe abafarisayo batekerezaga ngo bo bagiye kwica Yesu, bari kuba baza kumwica kubera ubwinshi bw'abantu bwo kumukurikira, kandi bakamukurikira atari wayo ukora ibikomeye bisumba ibyo bavugaga. Ariko bakavuga bati uyu muntu ko murabona ko ndimwamubona ko twatakaje umurongo, abantu ntibakaya badukurikira. Yohana 8:12. Cya kabiri, isi ni abantu bari mu mwijima kandi bakeneye umuco wa Kristo. Ni abantu bari mu mwijima kandi bakeneye umuco wa Kristo. Ndacyaye nsobanura hahandi yavuze ngo muri umuco w'isi. Tiyari kwavuga isi yi, yari kwavuga isi abantu. Ni abantu bari mu mwijima bakeneye umuco wa Kristo. Yohana 8:12 na Yohana 5:8. Yesoma Yohana 8:12.
Yohana 8 ku murongo wa 12. Yesu yongera kubabwira ati ni jye muco w'isi, yego unkurikira ntazagenda mu mwijima na hato, yego. ahubwo azaba afite umuco w'ubugingo. Amen. Soma kandi kuri 5 n'umurongo w'8. Nanone aho bitwasome 5 umurongo w'8 dushigikirize ibyanditswe. Yohana 5:8 haravuga ngo Yesu aramubwira ati byuka wikorera uburiri bwawe ugende. Amen. Amen. Aha ndaza kwasobanura hepfo, ariko nari mvuze ko isi ni abantu bari mu byaha, ni abantu bataramenya Imana, ni n'abantu twebwe bamenye Imana. Bwinshi bw'abantu muri Bibiliya babwita isi, ariko cyane cyane abataramenya Kristo. Ahantu hose Imana igushira, ahantu hose uburi, ahantu hose uhagaze, ugomba kuhabera umuco. Gute? Tuzabivuga hano hepfo. Ibindi bisabye kuba rusange, oya. Aha ni ku giti cy'umuntu, ku gatwi k'umuntu. Nubwo Yesu yavuze ngo muri umuco, abivuga ku bwinshi. Ntako yari gutandukanya kubera ko abantu bari benshi, nk'uko nanjye nubabwira. Mbwirije umuntu umwe namubwira ngo uzaba umuco, ariko kubera ko muri benshi nico gituma tugaruka kuri iri jambo rivuga ngo muri umuco. Icya kabiri, umuco ni iki muri Bibiliya? Umuco ugereranywa n'iki muri Bibiliya? Tutaraza twebwe, umuco ni iki? Imana ndi yadutumye kumurikira isi, Imana yadutumye kumurikira abantu. Isi umubumbe ifite ibiyimurikira, hariho inyenyeri, hariho izuba, hariho ukwezi, yewe dore ko bazanye n'amashanyarazi. Ahantu haraka, ntitwatumwe kumurikira isi, twatumwe kumurikira abantu aribo bagereranwa n'isi, kuko Imana yakunze abari mu isi. Ba bantu bari mu isi nibo bitwa isi. Kandi aho ukorera, aho uri, niba 10, niba 20, bagereranwa n'isi. Nimba ari mu rugo ugererana n'isi, nimba ari mu muryango n'isi, nimba ari mu gihugu n'isi, nimba ari mu itorero ni mu isi. Cyambere rero ni ibintu bine Bibiliya isobanura uyu muco. Cyambere ni Yesu Kristo ubwe. Umuco tuvuga ni Yesu Kristo ubwe. Ndaza kubigarukaho uburyo imirimo myiza idashobora kumurika iyo muri wewe hatarimo Kristo. Tubikunda. Niko kuvuga ngo ufate itara, bundi itara abantu bamenyereye itara, reka mvuge mu giturage, uzanye itara ugatereka amatara 15 hano, ukayatereka hatarimo petrol, ndiyo muri kugira ngo amurike rero nuko ajamo petrol. Hano hanze hariho abantu bamwe bakora imirimo yo gutangaza. Hariho abantu bibitangaza bagira imirimo ngo kwibaza ngo ese uyu muntu bakubwiye ukagira ngo none ngo karamurika. Kristo atarimo iyo mirimo n'ubusa. Nzabigaruka hari. Ko Bibiliya yavuze ngo nibabona imirimo yanyu myiza ngo bahere ko bashima Imana. Si imirimo ibivugwa, si imirimo iremereye, si imirimo ifite agaciro, si imirimo ivugwa, havugwa uri muri iyo mirimo. Ko birumvikana? Yohana 8:12 kandi mwe mwanditse icyo cyanditswe, tugaruke ku cya kabiri. Navuze ibintu bine icyo umuco usobanura muri Bibiliya. Nari mvuze ngo ni Yesu Kristo ubwe.
icya kabiri ni ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ukuri kw'ijambo ry'Imana, ukuri kw'ijambo ry'Imana ni umuco. Dawudi yandika ijambo aravuga ngo nabika ijambo ryawe mu mutima wanje kubwira ngo ndaza. Iri jambo rigomba kuba mu mutima. Tuzobigarukaho turebe rero ibyo iyo bibaye mu mutima tabona kubwira ngo urinde kwaka kuko biraka byonyine. Mwami Yesu Kristo ndagusabye ngureke nanje mba umucumfu. Uko suko kurasenga gute? Uko no guhohotera. Nko gusenga uti Mwami Yesu Kristo unshoboze kunywa aya mata kandi ntayahari. Uwo yanywa gute? Uwo nywa mata ntayari aho ngaho. Igushoboze kunywa mata ntayari aho. Zaburi 119 n'umurongo 105 turaza kwasoma nyuma. Nukuri kw'ijambo ry'Imana ni wo muco, ko Bibiliya yituye umuco. Uyu muco tugiye kuzaganira. Cya gatatu, Zaburi 119 n'umurongo 105. Cya gatatu, n'ubugingo bwakiriye agakiza. Ubugingo bwakiriye agakiza ni wo muco. N'ubugingo bwakiriye agakiza rikaba muri twe. Bibiliya iravuga ngo ijambo rya Kristo ngo rigwire muri mwebwe, ngo rigwije iki? Ubwenge. Ijambo iyo mwibuke no muri Yohana haravuga ngo mbere na mbere habayeho jambo, kandi uwo jambo ngo yahoranye n'Imana, kandi uwo jambo ngo yari iki? Yari Imana. Ijambo ry'Imana iyo riri muri twebwe ni umuco, ni umuco. Nta bindi twosenga ngo dusa. Iyo ryageze muri twe tukaribika rikagwira muri twe riramurika, niryo rizari muri si twe. Umumama wuzuye ijambo ry'Imana, Bibiliya iravuga ngo niba mwarasogongeye mukamenya kwagira neza. Ijambo ry'Imana ryuzuye mu mama. Ejo nari kumbwira abana mbaye mbasezeranye, ndababwira ngo ibirungo si ibyo kurya. Aya, ibirungo si ibyo kurya. Nta worya ibirungo, ariko warya ibyo kurya bidafite ibirungo kandi bikabaho. Data ntibigeze barya ibintu nta birungo bazi pi. Ibyo kurya bariye gusa ni ibyo kurya bageze bazana igishoma kikaba kirariwe, ibishimbo bikaba birariwe, igisusa kikaba kirariwe, igishoma kikaba kirariwe, isogo zikaba zirariwe, ibihaza nta birungo. Ndababwira rero ijambo ry'Imana ryonyine niryo rizaryubaka urugo. Ututundi ngo bakujane muri piscine, ngo muje kurya inyama, ngo musohoke, ngo n'ibirungo tibiri mu kubuza ngo gusenyuka. Munsi w'abamama ngo tuzane indabo tuje twikoreye, byose ni ibirungo. Ngo abandi bazabasohokana ngo nje ntuzo nsohokana, ni ibirungo ibyo. Neno wamuri mzema neno la Mungu ndani ya Biblia limetolewa na Mwenyezi Mungu. Haleluya. Ijambo ry'Imana ni umuco. Iyo ryageze mu muntu rikageramo rikuzura, ryamara kuzura rizarimurika mu rugo. Haleluya. Utarinze kuvuga, umugabo azabimenya, abana bakabimenya, umuryango ukabimenya, akavuga ngo yarahindutse. Yahinduwe n'iki? N'ijambo. Samahame naya hasoma izina rya Yesu. 119 kuri 105. Ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge. Ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanje. Ni umuco umurikira inzira yawe. Ni umuco uzumurikira. Iyo bimaze kumubiza bimurikira n'abandi. Ijambo ryawe ni itabaza rizarimurikira. Iyo rimurikiye njewe rizarimurikira n'abandi. Sema amen. Jambo.
Yesu aravuga ngo muri iki muri umuco w'isi mugomba kuzura iki ijambo ry'Imana nirimara kuba muri mwebwe muzamurikira isi. Abantu baba mu nzu babiri umugabo n'umugore nta bantu batagira n'icanditswe na kimwe umwe yobwira undi kimwe mutovugana ngo mwabwira undi kicanditswe iki kimwe mugende mubazanye burebe ko mudatsinda mwimbi tawe mvuze ariko ntiyabuze bohebura none Satani yaduteye nubundi yari yaratinze yarekaga kubatera se hari wiki urugi rwa rukinguye ukavuga ukazoharira ngo twaraye tudakinze none babibyaho wari kubira murareka gukinga bareke kubiba abajura se n'abana bawe ko gitangaza abantu bose aziramo nyabo uzi ibintu ngo ndiyize uzi ibintu ugira mu mutwe ko abana bawe amazina yabo kuyazi tuyazi yose none waje ngo sinize ngo sinobimenye abana urabazi abuzukuru urabazi basowanyura bazi kandi uzi amazina yabo none unari wagufata Matayo 5:8 wabwiye abana bakahakwigisha ukazuhasenga honyine basi uko baridundarise muntu ngoko baraja mu ijuru bombi kuko nguko mwembe kundazone mufite n'amasengesho yanyu turangana gutya ni iminota 5 iyi aho naho ngo bakoze igitangaza. Mwami Yesu Kristo turagushimiye kandi waturinze uyu munsi ngo hasigaye ngo bane natwe ahasigaye ariko ni gitanga uku nimwe Yesu atezeho ngo muramurikira isi n'ibirenge byanyu ntimwamo bimurikira ngo muraza kumurikira isi ijambo amen ariko ko birumvikana timwumvuga ngo murasho wavuga ngo ndushoboye warabyaye abana 7 8 ukabarera ukabaheka ukabagaburira baki ngo ndabwe ngo ndabinduzi baba yewe nabize ko birabagora sikana oya itekereza kurera abana 8 7 10 ukabarera bose ku mupango bakarya nta wacuza undi ukamenya kubapanga none timubyitaho undi muze mubyitaho undi muzi ko bifite akamaro ariko bifite akamaro mwana wanje ku ishuri kandi nti wize ariko umudori ngo naje ku ishuri umudori mu gitondo akaza kukabyusa kandi ntazi kizovamwo ntazi by'ishuri nimba ari ibiki ariko ngubwo abandi bage genda yarangiza primaire genda no kuyandi ngo no yandi yo hejuru ngo ari wayandi ngo umwana wa Samson yagiyeho ngo genda nawe uje kuyiga maze wagera mu rusengero ukabadebedebe ngo n'umuntu uraho gusa mu bandi bagize ninde ukuruta wowe ukuruta gute ukarera abana bakagira n'umurongo ntiyabe mu birara ntiyabe hanyuma abana bose akavuga ngo abana banaka ngo uburyo barezwe ngo uburyo barezwe ibanga utekereza ico kintu mugera mu rusengero ngo ntibagukoreho ntibakureke babwira uburyo muri beza kandi mwebwe none nzanye ibibushanya ijambo haleluya kuba umudamu wuzuye ijambo ntabwo uzigera umuco Kristo nimba tuzuye haleluya niba Kristo atuzuye ngo wuzure n'ijambo ry'Imana duteze kuzaba umuco n'umunsi umwe uzaba nk'abandi ababandi bari hanze uzakora imirimo nk'iyabandi baba bakora hano hanze ariko itarimo umuco itarimo Kristo itarimo n'ijambo ry'Imana ntawe uzamurikira. Cya gatatu nari navuze tuwasoma Mata ibice 4 umurongo wa 16
ubugingo bwakiriye agakiza. Matayo ibice 4 kurongo umurongo wa 16. Yego. Abantu bari bicaye mu mwijima, Abantu bari bicaye mu mwijima babonye umuco mwinshi. babonye umuco mwinshi. Kandi abari bicaye mu gihugu cy'urupfu no mu gicucu cyarwo, Abari bicaye mu gihugu cy'urupfu n'igicucu cyarwo, n'igicucu cy'urupfu, bamurikirwa n'umuco. bamurikiwe n'iki? N'umuco. Mwibuke ko ntayivuga ko amen. Mwibuke ko mvuga ko ngo abari mu mwijima w'urupfu ndetse n'igicucu cyarwo bamurikirwa n'umuco. Ko ndababwira uburyo Kristo ari we muco, ijambo ry'Imana riri muri twe niwo muco. Icya gatatu nari mvuze ni agakiza. Agakiza kari muri twebwe n'undi muco. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Muri maso ubutumwa muzi icyo twatuvuga. Yesu arambwira ngo muri umuco w'isi. Kubera iki nibyo ngiye kuvuga hano hepfo. Mbabwira igituma Yesu yavuze iri jambo. Yabivuze kubera iki yavuze ngo turi umuco w'isi. Nibyo ndibuze kuvuga hano. Sema amen. Hano nari ngiye insobanura icyo Bibiliya ivuga umuco. Icyo Bibiliya niki yita umuco ni Yesu. Icya kabiri ni ijambo ry'Imana riba muri twebwe. Icya gatatu, ese turacyari kumwe? Ko birumvikana ko ndabisubiramo kugira ngo n'aba bakecuru bamenye amakuru. Bakecuru ntimwageze mucira abana imigani? Twari turi mwageze muducira umugani ukavuga iminota nka 30 uwa uca umugani harabaye ndi hakabe. Ko mwageze mu bishobora muzi imigani mwaduciriye. Simba nshaka ko ubugingo bwakiriye agakiza niwo muco, ubutungane. Yakobo igice cya mbere umurongo wa 4, Abakorinto ba mbere 11. Reka dusoma aho ngaho. Abakorinto ba mbere igice cya 11 n'umurongo wa 3. Ba mbere igice cya 11 n'umurongo wa 3. Se ari Kristo. Kandi Abakorinto ba mbere 11 kuri 3. Ngaho soma numva. Ukomeze. Soma mbanze numve ko ari byo. Ninumva atari byo turabihindura. Haravuga ibyo umugabo n'umugore hano sinzi. Oya, dusome Abakorinto ba kabiri. Abantu babandi mumbabarire. Ni Abakorinto ba kabiri. Abakorinto ba kabiri 11 kuri 3. Ariko ndatinya yuko nkuko yanzoka yoheje Eva. Yego. Uburyarya bwayo ko ari nako intekerezo zanyu zayibya mukareka gutungana no mukareka iki? Gutungana no kubonera bya Kristo. No kubonera bya Yesu. Nkuko iryanzoka yoheje Adamu na Eva. Mfite ubwoba. Paulo yandikira Abakorinto arambwira ngo mfite ubwoba kwishobora kuzabosha mukareka kugira gute? Gutungana kuri muri Kristo Yesu. Sema amen. Ko ndababwira ngo umuco n'ubutungane no kwera. Gutungana n'umuco. Iryo jambo ryarakoreshwaga nguriya n'intungane no kubonera bya Kristo biba mu ntunga. Abantu batunganye mu mutima niho kubonera kwa Kristo kuba. Kubonera nukagaragara usa neza. Sinzi ko Bibiliya ijambo ry'Imana rivuga. Katurebe Bibiliya ijambo ry'Imana twumve. Nkunda Bibiliya ijambo ry'Imana naryo rizarimera ni bimwe ariko 11 n'umurongo wa 3.
Abakorinto ba kabiri 11 no kuri 3 haravuga ngo ariko nguko Eva yashutswe n'amayeri ya yanzoka ariko bibiri jambo ry'Imana ni gitanga ngo amayeri. Kubona umugore w'amayeri ni gitangaza, ahubwo yopfa kuba umugabo. Ndatinya ko namwe mwashukwa ibitekerezo byanyu bikangirika maze mugateshuka umuravu no kubonera mukesha Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amayeri. Ejo narababwiye ndi ibibazo dufite kera abagore nibo birukanwaga kera, none ubu nyine abagabo nibo babirukanwa. Niko ibintu ko biragenda byicanga. Nabwiye abagabo ejo ndabwa ni mwitonde, tubirahinduka abagoma kwipanga mu mitwe bayizamura bazabona bazirukana. Kandi mayeri Yakobo, reka dusome naha basi Yakobo niturangiza jambo rigira 3 ngira ngo kuki Yesu yavuze ati muri umuco w'isi. Kubera iki yavuze ibi? Nimara mvuga ibintu 4 byatumye Yesu avuga ko yavuze ngo muri umuco w'isi. Aha nari konsobanura umuco icyarico. Yakobo igice cya mbere ku murongo wa 4. Ariko mureke kwihangana gusoza umurimo wako. Yego. Mubone gutungana rwose mushitse mutabuzeho na gato. Mubone gutungana rwose mutabuze iki? Mushitse mutabuze na gato. Nta muntu ushobora kumurika kuba umuco hari akabuze. Oya, nukuba dutunganye tutabuze n'akantu nakamwe. Nico gihe tumurika, nico gihe tse tuba umuco w'isi. Sema amen. Kuriya nariko mbwira abantu nubona abantu bose kuri isi bose amoko yose indimi zose abirabura n'abazungu abagufi n'abareba isi yose bakomoka ku muntu umwe Adamu. Si ibintu byo gusengera. Ikintu cyabaye gusa habaye amayeri niyo yaje, ariko abadamu bose ni bamwe. Imana yabaremye ni imwe, imico yabaremanye ni imwe, umutima yabaremanye ni umwe, impuhwe yabaremanye ni zimwe, urukundo yabaremanye ni rumwe, kwihangana ni kumwe. Baba bazungu baba birabura baba byagiye amayeri agenda za bigenda bihinduka. Ariko hatabuze na gato gasembwa. Bibiliya ivuga ngo izishira itoreye ngo ridafite ikizinga niki n'umunkanyane, ridafite akantu na kamwe. Igitegereze iyo bavuze itorero bavuze njyewe nawe ngo isakwitegereza kuko ubu nyine kera kose
niho rimwe gushaka byageze bigora cyane, ariko waraca abikoreje. ubu numvise umugabo wampamagara arambira ngo umwana we yamubwiye ngo umukobwa ashaka gushaka za mbere, kandi abantu b'imbere bagazakubitwa, abandi bo hagati ntibakubitwa. nari naremeye gukubitwa inkoni z'imbere ariko nkicara imbere ubuzima, kandi sinza nshaka kwicara inyuma. kandi n'umuntu uza wicara inyuma ibihe byose, hariho gukereza munsi umwe, ariko umuntu uza wicara inyuma igihe cyose bazokurebe, nibamara bakwigeho, nibamara kukwigaho bagutambutse imbere, nimba uzohwerere hano imbere. uza wicara inyuma n'umugabo yicara inyuma, ariko hari ibintu bimwe biza bintangaza. mwicare mwembi ibihe byose, ntimuzamushika ngo mubwirane, mwene muzamushika ngo muvuge mwembi, muvugane mutese, tuza duhora twicara inyuma. ibi gakonda babwira uburyo bwo kuba umuco. umuco numurikira abantu uzaba murikira kwicara inyuma. umuntu nakubwira ngo atereka intebe z'inyuma zirahari turicara, ni uwo muco wawe, ni uwo kwicara inyuma. uzomurikira ab'inyuma ucerwa. turakubwira ibindi tukubwira ngo uri umudiyakoni se, tugushiraga mu by'abadiyakoni. mwembi n'umugabo muzamucerwa iminsi yose, gusa gucerwa gusa, muza mwariko mwoga, abandi bo ntiboze. muri dushe isaha umwe isaha n'igice, ubundi isaha n'igice, hanyuma mwaje musagute, mwahindutse se, hari amaboko yiyongereyeho. ni igitangaza. uko iyo nzu iba yararohamye, murabizi ko ndazanirwa nshahiri, tibyokunda abantu babiri kandi bize mukarangiza amashuri, mukazamuza saa 4 n'igice saa 5 ko muraza n'inyuma gusa iminsi yose, umwaka ukaza ugashira undi ukaza ugashira, wenda urahindura. umuntu yomera nk'umusumari niba utazawishaganya ahantu bawuteye nawe. ndi igiti cyatewe inyuma, nibazo zaririmba iyo ndirimbo ariko uzoza uhindura. vuga ngo ndi igiti cyatewe inyuma. nta mahoro pe. ahantu mpavuze neza yene, ahantu ndahanogereje nimbugira umutima. ku cyumweru bakwiriye kugutangira ubuhamya. sinobabesha, sinkunda abakristo pe, ariko umuntu ukerera tisingira, ntituze duhuza. umuntu uzi ukereza ntituza duhuza pi. inza ngwinjirira mu nzu ngakubwira ngo uze umenya ko umutima wanje ntuzujana nawe, sinujana n'abantu b'inyuma. ngwese twese tuza twicara imbere, ngwino uhicare. none se niwe wabaye wo kwicara, uri idirisha rikingira abandi. kandi nukumiye umuntu ashaka kunanirwa azamavuga ngwese none ngo twese tuza twicara imbere, ngwino uhicare, ureka abo bandi nabo bahicara inyuma. si ku cyumweru se sinzoba ndi hano, ubwo no kuzoza kare ngahagarara inyuma kareba. amen. muco reka kujya kuri byinshi binini ngo tuje mu byahishuriwe Yohana, ibintu byo hejuru. oya, haleluya. bibiri abango niwumvira kuri bitoya, sema amen, nibwo uzumvira kubikomeye. ni bito byushoboye. nta wakubwira ngo ube pastor ntubishoboye, ariko murika kucuriho. mama kubera kuzucerwa, ariko ngo mba nazindutse ngo mbaye mbirukankira ngo ngira zuzuka saa 11 nyine cyangwa urare wose, amashuka afite ubucafu. uzumesura iminsi yose, nuzoza kugeza ku cyumweru, uzumesura kuwa gatandatu,
numara woge nijoro kuzucerwa no koga numara wirorosa amashoka azakwira ku gitanda naho hari ubucafu. Ibintu byose ni umutima wabuze, nta muco urimo, nta utanga, nta umurikira, tukavuga tugasemerera. Kristo kurimo, ijambo ry'Imana, ubutungane burangana gute, agakiza kawe kararesha gute kugira ngo kamurike n'ibyo. Bariya bose tuzogarura, bariya bamama tuzovuga, mwabivuze bari bavuze ngo Abigayili none uzura ngo niki cyari kimurimo, yari umugore ngo uzi ubwenge bw'Imana. Imana yari murimo, bwa bwenge bw'Imana akaba ari bwo bugira gute bumumurikira. Baramubwiye amakuru gusa ngo bari kumubwira amakuru, yamamurikirwa aravuga atanga abana kandi ntiyarazi ko Dawidi yafashe ingamba zo kurimbura abana b'abahungu bose, ntabyo yarazi. Ariko yanyavuga ata umwami Dawidi uru ruzaro rashira, aragenda uragenda ntakikurimo. Fata umwanzuro none, fata umwanzuro uhindura ibintu bimwe. Se turi kumwe? Kuki Yesu yavuze jambo rigira gatatu dikuru titre, kuki Yesu yavuze ati muri umuco w'isi kubera ibintu bine. Jambo ndarikunda. Icyambere, Abakristo bahagarariye Kristo. Abakristo bahagarariye Kristo. Abakristo baraserukira Kristo. Abakristo bari mu cyimbo cya Kristo. Abantu batabona yasi tabona Kristo ibona twebwe. Sema haleluya. Niko bimeze. Kanguka mubye. Itosi birabaye braka. Nyabwana byo bizabiki. Bikitora toza bikareba ahantu abantu bamerewe neza, akaba ariho bisanga umuntu. Kandi hano hari agaheba ko gusinzira ubirebye. Umuntu wagize, umuntu wajariye bareka gusinzira. Ariwe na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Buriya iyo umuntu ahagarariye undi agaserukira undi, sema amen. Iyo bamurebye baza babona urya. Iyo avuze, iyo abantu bavuze ngo yaserukiye president, ntibaza bamubona nka baza bamubona nkande nka president. Iyo avuze ijambo baryumva nka president, bamwakira nka ese turacyari kumwe. Bibiliya Yesu yavuze ngo muri umuco w'isi. Yashakaga kuvuga iki? Yashaka kuvuga ngo duserukiye, muranserukiye, aho ndari murahari. Sema amen. Kandi nibaza batora nta woseruke, nta muntu novuga ngo araje kunserukira ntamwizeye, tibikunda aje kumparibishiriza. Nje undi nari imbarara, umusore mwaraza arambira ngo arashaka kuntuma ngo ampa amafaranga. Sawa, ngo umuntu bahaba yazanira hano, uyamubwiye ati reba pasiteri Mudaherana uyamuhe ko ndabona ko yashitse. Ibi njewe si ibyo kuvuga ngo nibyo ubukristo ngo byamvuye kubera gusenga. Ni papa yari umucuruzi, nageze mbona abantu bose baza kumutuma ibintu aje Burundi. Yagaruka akabwira umuntu ngo hasigaye 100. Ubu niho nza ngenda mbibona wantu imwenda hasigaye 100, undi nawe hasigaye 200, uwa 500 akayamuha, uwa 600 akayamuha. Nageze mbire bicugera ari mutoya kugeza nkuze, inza mbona iyo mbona nkiranuse ku bintu bimwe cyane by'amafaranga, inza nibuka ko papa numvaga babivuga ngo nimba ushaka gutuma ngo utume naka.
nza mpumirwa. Ndamubwira gusa umumbwira ataza kumbabaza, izi faranga sinzijana mu rugo, sinzijana mu rugo, umubwira ntegere Nyabugogo ninshika gutya namaze mu nawe arankundira ngo ashike tibara arayabara arakwiye ati jana rero mpagarariye Kristo. Sema amen. Izo mpagarariye njewe sinje pe, nanje bongaye bashaka bakantuka nk'abandi kaziri ngashika nkavuga ntibaze nshomoye. Nashise mu modoka nibagirwa indangamuntu, umushoferi yaje kumpamagara ko nayitaye, mvuga ngo iyo envelope yatakaye, uyo ni gase twitwanandikiranye numukubita hasi nk'amana ariko uri umusazi, dore ko nzi no gusobanura ibintu, urarwaye wewe mu mutwe, ifaranga wazimbaye turi kandi twari twembaba aba apana nda wundi wakata pagarariye Kristo. Haleluya. Kugira ngo murike, Yesu aravuga ngo muri umuco w'isi. Kubera iki? Turamuhagarariye. Uhagarariye Kristo, nico gituma ugomba kumurika. Sema amen. Ya saha kaniruke. Reka Abakorinto ba kabiri 5:20 mbaho ibyanditswe. Abakorinto ba kabiri 5:20, Abagalatiya ibice 2:20, Abakorinto ba kabiri ibice 5:20, Abagalatiya 2:20 na Yohana 15:5. Petero wa mbere 2:9. Subire mu irindi rimwe nitumara dusome gusa Abakorinto ba kabiri. Abakorinto ba kabiri 5:20, hanyuma Abagalatiya 2:20, hanyuma Yohana 15:5, hanyuma Petero wa mbere igice cya 2:9. Reka dusome gusa Abakorinto ba kabiri igice cya 5:20. Abariho dusoma honyine mvuga icya kabiri. Korinto ba kabiri ibice 5:20. Mushaka usome ayo nyine. Nico gituma tuba intumwa mu cyimbo cya Kristo. Nico gituma tuba intumwa mu cyimbo cyande cya Kristo. Icyara nico nashakaga. Turi intumwa mu cyimbo cyande cya Kristo. Niyo mpamvu iyo mubona dukora ibitari byo, izina rya Kristo rigasuzugurwa, abantu bakavuga ngo ese ngo abana ba Kristo ngo ese ibintu ni ukubera iki? Nuko duhagarariye Kristo. Iyo dukoze ibintu bigayitse, abantu baza bahita bavuga ngo ariko n'Imana basenga. Amen. Abari inyuma ko murakurikira, murebe hano, mureke kunama mutaza kubaswa. Cyo cyari cya mbere. Cya kabiri, Abakristo bahagarariye Kristo. Icya kabiri, Abakristo bayobora abandi kuri Kristo. Yavuze ngo turi umucyo kubera iki? Abakristo bayobora abandi kuri Kristo. Ni Abakristo niyo nzira y'abantu yo kugira ngo bagere kuri Kristo. Abakristo niwo mucyo abandi bantu bari mu mwijima bakabona umucyo biciye mu Bakristo abakiriye agakiza. Nico cyatumye Yesu avuga ngo muri iki muri umucyo w'isi. Nuko Abakristo bayobora abandi kuri Kristo. Nimba utayobora abandi, niba utayobora abandi kugera kuri Kristo, turi umucyo. Kurigana gusa akaje gusa nukumira, akaje nukumira, akajumire hanyuma ngaye mbwira icyo wawigisha abandi mu by'Imana, mbwira icyo wawigisha, mbwira icyo wawutanga. Nibagira ngo bagukoreho ngo abantu ntibari mu kumenya aho isi igeze. Wewe warayimize
tituyiriho twese ndi samaso irebesha. Abantu bari mu mwijima ntibazi ko bawurimo. Buriya umuntu yaza kuva mu kintu nuko aba yakimenye akakivamo, niho aza kivamo. Ariko iyo ubwiye umuntu ataramenya ikintu ko ari kibi, tiyo kivamo yorinda apfa. Nigeze kwigisha rimwe mvuga mu mama arampamagara hanze, arambira ngo reka ngwashimire ngo ku kwezi yakoreshaga $1 manduru ugira hantu serukira Kristo hambwira. Mu rugo ndimuhumiriza timusoma ijambo ry'Imana. Abantu bogira ukwezi mu nzu mwese na mwese mutarasoma n'agace k'iverse rimwe kandi muzi gusoma. Abantu bize kweri mukabyara uko muri mu gushaka ngo tuvuge ijambo ry'Imana turisobanure. Warize uzi gusoma, wasobanura ibintu, uhagarariye company, hari indi mirimo ukora isaba kwandika, ukoresha IBM, uri gitangaza. Ariko mwembi kondagenda ngaruka mwembi mukarara none ntimusome n'akaverse kamwe, ejo mugasubira ntimusome n'akaverse kamwe, mwarangiza ntimusome n'akaverse kamwe. Uko muri bazima eshise none none gitangaza muna ba intellectuel ngahe none muzamuja gusenga muvuge matematike, muze mushiramwe imibare na geography ko ariyo muzi. Mwami Yesu Kristo ndakwereka igihugu kinini mu bihugu byose, ariko uzoza usenga uruzi rurerure none uzoyobora abandi ubayobozi iki? Yesu yaravuze ngo turi umucyo kubera iki? Turamuhagarariye. Icya kabiri, nitwe tuyobora abandi kuri Kristo, nitwe tuyobora abandi bari mu mwijima tukabakura mu mwijima tukabajana mu mucyo. Sema amen. Dushingiye kuri biriya tuzabigarukaho. Imirimo myiza irimo Kristo, imirimo myiza irimo ijambo ry'Imana, imirimo myiza irimo ubutungane. Iyo mirimo, haleluya, Matayo 28:19 gera kuri 20, Mariko 15:16-15 iranze gusoza, bindi turabikomeza ku mugoroba. Matayo 28:19 gera kuri 20, Mariko 16:15, Yohana igice cya mbere 40 na 42. Ibyakozwe n'intumwa gice cya mbere 8. Subiremo Matayo 28:19-20, Mariko 16:15, Yohana gice cya mbere 40-42. Hanyuma ibyakozwe n'intumwa gice cya mbere 8. Reka dusome Mariko 16:15 gusa. 16:15 16 Matayo nako Mariko 16:15. Arababwira ati mujye mu bihugu byose mwigisha abaremwe bose ubutumwa bwiza, uwizera akabatizwa azakizwa, ariko utizera azacirwaho iteka. Yesu niryo tegeko yaduhaye kugira ngo tube umucyo. Yaravuze ngo nimugende, genda mu nzu, mu rugo, genda mu muryango, genda mu itorero, genda ukorera, uhabere umucyo. Haleluya. Ubwira abantu ubutumwa bwiza, nimubabwire guhinduka, nimubabwire iby'imirimo myiza, nimubabwire kwihangana, nimubabwire iby'urukundo. Ahuri awukorera, nimugende. Niryo tegeko twasigaranye kugira ngo tuze kugira gute tubera abandi mucyo. Cya gatatu cyatumye avuga ngo
turi umuco w'isi. Abakristo nibo birukana umwijima w'icyaha. Ni wewe ufite imbaraga zo kwirukana iki? Umwijima w'icyaha. Abakristo nibo birukana umwijima w'icyaha gusa. Umwijima w'ikinyoma, umwijima w'ubeshi, umwijima w'insigo, umwijima wo kwangana, umwijima wo kwikunda, umwijima wo kwirozaho, nta bandi bashobora kuwirukana. Tuwirukanisha iki? Umucyo. Bibiri iravuga iyo umucyo uje, umwijima uzugira gute? Uzumuka. Abakristo, Wakristo wanahesabu miaka, bali mwenendo wao haukamiliki. Wakristo wanahesabu miaka, bali mwenendo wao haukamiliki. Dufite abamama babari imyaka babaye mu itorero, babariyo myaka, ariko urebye uburyo bamurika ntibikunda. Ntawo mwigiraho, ntacyo kwigana, bara kwigana niko wari wabwira abana. Ngaho mbwira abaturanyi ishuzo bakorera. Washatse umuntu kwakizwa nukuri tibisabye igipa, ntabyanditswe bisaba, nta Matayo 5:18, nta Efeso, ntaho bisabwa aho ngaho ndaho. Wafata gusa umuntu umwe gusa, umuntu umuzi uzaho muri quartier, ukamenya ko ari umushonje. Tukari kucumwera kimwe kilo cy'isukari, ikindi kilo cy'isukari, ikilo cy'isukari ni 2,000 bibiri gusa 18 aho gusa icumweru ikilo cy'isukari, ikindi cumweru ikilo cy'isukari, ikindi nkubwije ukuri uzabigerageze nyuma y'amezi 2 urya muntu azakoza ngo usengera. Hari Matayo uzoba wamubwiye, hari Abaefeso wavuze, hari ibyayishuriwe wavuze, hari wakubura ngo uje kuvuga ko ntaco mpagarariye. Bakubwiye ko ubutumwa buzabujanwa n'ico hagarariye. Ariko ejo bundi hariho umuntu wari kutubwira, yasanze umuntu ku muhanda ijoro rigeze kuri, none ngo aramurangiza abona arasanwa n'uwabuze nk'imodoka. None haragenda ngo ashike araparika iruhande, aramubaza ati se kuraja hehe? Ngo yari afite n'umwana, aramubwira ati injira mu modoka. Amugeranye no ku rugo, ngo aje kugenda yamaze ngo usengera usengera nabaho nkabaho mbonye umuntu wa mbere uraje unsanga hondi, uza kumbaza icyo nkeneye, urantwaye ungejeje mu rugo, urakasugiye uhaja, uza usengera ngo buce yamaze. Hari ukuntu twumurika, tibisabye amashuri, tibisabye ngo ubuze icyongereza. Mwami Yesu Kristo ngo unshoboze nanje ngo mbe umuco. Haleluya. Muco kurasenga ngo yemi, ariko dufite Abaefeso igice cya 5:8-11. Abakristo birukana umwijima w'icyaha. Jambo naryo ni ryiza. Ingeso mbi, imyitwarire mibi, umuco uza wirukana imyitwarire. Twebwe turi mu gusa n'abantu bo hanze, twebwe turi mu gukoporora ibintu byo hanze, akaba ari byo tujamo, ngo niyo si tugezemo. Ariko n'intware aho kureka uko nguko arakuramwe iryiwe rya nyuma, kandi kuri ayo kwa mahinduka
nukuri ndabizi cyane biriya tugira ngo ndabivuze ngo nukubicokora buriya yo kwamafatira ha ubugingo bugahinduka ubuzima bugahinduka kandi ashitse ubunyine gusa bivana n'amatwi yumva n'uburyo umuntu yakira sema amen muco Abaefeso navuze 5:8 kugeza ku 11 Abaroma 13:12 urasoma mu Abaefeso. Bandiko Paulo yandikiye Abaefeso 5:8 kuko kera mwari umwijima, kera twari umwijima, none mukaba muri umuco, none turi umuco muri Kristo Yesu. Haleluya, haleluya, amen. Nuko mugende nk'abana b'umuco, yeme nuko mugende nk'abana b'umuco, kuko imbuto z'umuco ni ingeso nziza zose no gukiranuka no kuri. Murashaka ikindi ahangana wasabye amashuri ingeso nziza, mwe muri mu kugenda mwaje guhagararira ngo abakobwa ubukwe bwabaye ukigira ukuntu umuntu kazuyoberwa umuntu ese uriya n'urya ariko mukunda amafyeriye ejo nariko mbivuga ese mwebwe ariko ikindi gitangaza abantu bakunda amafoto kurujanga gukunda amazi. Ukareba umumama afite abana 5 6 aribumbatiye nagasa ese wabiretse ko nanone waye ugenda kuraje gushingira uracyari mu dusakoshi two kwerekeza abana. Uko ndakindi washatse na amafoto ngo bagufotore ngo uje kwifoto zose ngo zigise waje kwifotoza yo kurusengero ingeso ariko ijambo ry'Imana ni ryiza sema amen. Twari dukwiriye kugera mu byaha mu ndege nkeya mu ngeso mbi zigahunga batureba haleluya bakavuga bati bahageze. Hari uko tutandukanye Paulo yaravuze ngo byose turabyemerewe ngo ariko byose siko bidufitiye iki akamaro, turabyemerewe pe kubikora ariko siko bidufitiye akamaro. Mushoboretse tugasoma ku 10 hasoma mushakashaka uko mwamenya ibyo mwamashima, ntimukifatanye n'imirimo yabo umwijima itagira umumaro, ahubwo muyihane bayihane, kuko ibikorwa nabyo gwihishwa biteye isoni no kubivuga, ariko byose iyo bitangajwe n'umuco nabyo ubwabyo bihinduka umuco, kuko ikimurikiwe n'umuco cyose gihinduka umuco. Amen, amen. Ikimurikiwe n'umuco ikimurikiwe n'umuco cyose kiragigira gute gihinduka umuco. Sema haleluya. Ikimurikiwe n'ijambo ry'Imana, ikimurikiwe na Kristo kiza kiba umuco, kizagica kikaje hagaragara. Soma Bibiliya ijambo ry'Imana twumva. Kaduhere ku 10 haravuga ngo mushishoze maze mumenye ibishimwa na Nyagasani. Mwanze twumvikana muza mukora ibintu mwabanje gushishoza. Ese iki kirakwiriye? Ejo nariko mbwira abandi twicaye nza ngenza urutuntu twinshi. Hari ibintu mwe kazamenya kaza kubimenya nyuma. Noneho ngo mari umukobwa wari kuduserva. Ndabwira se yagiye azana kantu bakata karongo hano. Tubiri kamwe akanda ndibasa aya na mapepe tiyo bimenye umuntu yogenda ngo ni bakata karongo haka Imana itashizeho ngo bagaceho n'ikaramu kagire bakabatwika kandi abo bari mu rusengero mushishoze. Sema amen. Mwababyeyi ni mushishoze muze mumenya ko ari mwe muzamugirana igihe kinini n'abantu.
muzi icyo muzamubanza mukime, muze mubanza mumenye ko abana umwana azagira amezi 9 muri wewe. Ibyo uvuga ibyo ukora biza bigera ku mwana, irari ryose ugira ryose uzobyara akana gafite iryo rari. Ikazitwika umutwe ko nyamara niko nababwira, mureke mbereka ikibabwizo kuri. Muzorebe hari ubwana uzusanga gafite nk'imyaka nk'6 kagatukana igitutsi ukibazaho kagekuye, uzorebe nimba atari se ni nyina, kuko muri ibyo byombe gafite aho kabivoma. Hari utuntu nza mbona ku bana banjye njyewe sinabibigishije kandi nabikoze. Reka mvuge nk'akantu kamwe kwambara utugofero tw'inana tw'udukebso utu tumeze gutya, natwambaye abana bataravuka ntibazi nayo makuru ko natwambaye. Ariko ikintu cyantangaje ni uburyo nabonye bibatwara igihe kinini. Nari ngize ngo mbibuze umukobwa wanje umwe yageze atwambara, none nza kwibuka ko nabikunda namantede ndabona reka mureke bizoshira. Yabibonye ntabwo yabibonye, ariko urebe icyo gihe namubyaye ibyo bintu bihita bimuzamwe. Ko muraceza, ko murakora ibintu mukagira ngo biroroshe, ntawawugirira nabi, kurigirira nabi. Senga ubwana uzovuka kazosenga utarinze kugasengera ngo kazosenge. Sema amen. Karabyonse muri nyina wakakana mundi kaza gahumiriza. Wowe uzuhumiriza igihe wari utwite warahumirije, so nibakuzanira ibijuri ubwana bukavuka na apeti yo kurya gusa. Umwana wanje mbaza yamarya mundi babona uyu mubiri ngo nuwo kuryaho wewe aragira umubiri w'amasengesho ndayugira. Ako ni gitangaza n'ukuri iki niko bimeze. Urege gukanura ijisho gutya tuzurengeza ukuguru tibotambangura ko ndikuza kuvasi kuza gusana kuri mwisima. None witeze nguzobyara abana batamba ari wewe ari umugabo we ntazayishaganya ndaho ni nguko kwigiti. Ngani mubirere mwabantu b'Imana, nyamara ibyo mvuga mu bitekerezeho. Soma ngaho rangiza biri ijambo ry'Imana, rangiza biri ijambo ry'Imana gira dusoze mushishoze. Nico gituma sinza nigana kuva mbaye nawe arabizi. Sinza nigana zamuyangwa iki sincumva sinzagikora. Aba isi nishaka igikora singikora. Nabyo sinoza ntonda ku nisahani ngiye kuri sitawe mbishinje, ariko sinzotonda bobukwe ngo njana isahani ngo niba sindi mu kigo ko ariho bazaja abanyeshuri bazaza kwipanga bagire byararangiye. Ejo umuntu umwe yaramenye se nk'umwana ngo nagira ubukwe ngo none muzogira nta bantu bazobarurira bose nta muntu uzobaja. Hari umuntu uza kureba mu gikoni mwabaye aho mwabereye kwisi. Hari umugabo wari waje kureba ngo baje kureba ngo mu nkono ngo batetse gute, cyangwa ari wabwira akabwira umudamu ngo ndashaka ngo ndarya ibingibi. Azabizana ko mutse se nta dusogo turi iruhande, akavuga ati twarashize cyangwa ati turahana. Ndetse hariho udushoma nimba buto umuntu umugabo azama ngo mpaka ngo ndagenda mbanze ngo ndebe ivyoni. Haba numvuza umugabo haba n'umugore w'imfura kazi ndaho kwanza ndibageza babona aho bari. None musigaye mwama mugira muja kukonana muja ku gatuti ngo Yesu wetinda umutinda uzobona ngawe soma. Ababyeyi wari warasize byarahari bitse. Mushishoze mumenye ibishimisha Nyagasani. Ntimukagire uruhare mu bikorwa by'imburamumaro. Ntimukagire uruhare mu bikorwa by'imburamumaro bikorerwa mu mwijima. Ibikorwa by'imburamumaro bikorerwa he? Ntimukabibemo. Mwaba Kristo mwe muri umucyo w'isi muhagarara
waharangije Oya. so nusoza rero tureka nikewe ntimukagire uruhare mu bikorwa by'imburamumaro bikorerwa mu mwijima, ntimukagira uruhare ni ukuvuga ko gushyigikira, ahubwo mujye mubishira ahagaragara. ubushize nagiye mu bukwe kurahakaje ceceka none tukabura uko tugira, narasohotse umugabo wari ufite ijambo nawe arasohoka, wari ufashe ijambo arasohoka, nsohoka inyuma araza ngo shike twembi asanga kera navuze abantu b'Imana, abakobwa barimo kwambara mama tukagira isoni, ntimukagira uruhare muri kikuri, ntidushigikira abantu bo hanze. Kubera ko amen, Imana ibafashe ingezi umenye ko uhagarariye Kristo, kubera ko duhagarariye umuntu ukomeye, umunyacubahiro. Mureke natwe abariko dusa, hanyuma tumurike Kristo naba muri twebwe, umuco uzagaragara. Imana ibaheze umugisha. Amen.